Sara witwa Iradukunda Bartremi numukinnyi w'umupira w'amaguru wabigize umwuga nyuma yaho yaramaze imyaka 5 muri Aspire Academy FC Barcelone ibazwe Dakar muri Senegal ndetse nafite icyicaro gikuru mu gihugu cya Qatar avuka mu bana 6 akaba nawe muhererezi avuka mu muryango w'abasportifu kuko bakuru be babiri bakinnyi w'umupira w'amaguru mu makipe anyuranye hano mu Rwanda igikondo atuye anavuka abana na mama we na bamwe mu bavukana kuva 2014 ubwo yatoranywaga I Kigali yakinaga muri centre de formation y'igikondo kugeza batangiye amasomo muri Senegal ngo rwabaye urugendo rutoroshye ariko rwanemeje bidasubirwaho kwira dukunda Bartremi afite impano idashidikanywa y'umupira yabayeho selection yatangiriye I Kigali nanga iza gukomereza muri Uganda bafitamo abakinnyi 3 muri East Africa neno nyuma selection yanyuma yabereye muri Qatar turi nanga twara abana benshi cyane baza gufatamo 4 selection ziza gukomereza muri Uganda twese hamwe twari 50 twahujwe turi bihugu 4 Uganda Tanzania u Rwanda ndetse na Kenya baza gufatamo abakinnyi 3 nari muri abo ngabo nyuma selection zikomereza muri Qatar twageze turi nk'abakinnyi bagera muri 38 70 oya bahise bafatamo abakinnyi 15 nibo turanyizanyije ubuzima bwo muri Aspire Academy FC Barcelone ngo si umupira gusa ahubwo ni ishuri ryigisha kandi rinarera Iradukunda Bartremi yahiye n'andi masomo kimwe n'abagenzi be ndetse kuri we ngo hano muhindura undi muntu mu buryo ngo n'umubyeyi we abyishimira twize ibintu bitandukanye harimo amashuri asanzwe harimo umupira kuko niyo ingenzi wari watujyanye kandi muri make twize n'uburyo twakina bya giprofessionnelle nyine tugateza imbere aho tuvuka n'imiryango yacu nge nize topography uriko ugenda ugera ku rundi rwego ukina nkara nakinaga na discipline yayo irahinduka nuko twari ubuzima bwawe bigahinduka kandi iyo wavuye mu rugo ukajya hanze y'igihugu hari izindi nshingano ngomba kumenya ugakora no mu mutwe ibyo bintu iyo nyine ugarutse nk'umubyeyi akabona ukuntu wagiye umeze n'ukuntu ugarutse abona ko hari icyahindutse nabyo bikamushimisha ku myaka 19 uburebure bwa 1.75 ndetse n'ibiro 67 uyu musore ubungo ku mufuka ntabwo abayeho nabi ugeranyije n'abo bahoranye mbere yuko agira aya mahirwe atabonwa na buri wese kuko ngo n'ababyeyi be bagiye babyungukiramo ku mufuka nyine hari amafaranga batugeneraga kandi akaba nayo bageneraga ababyeyi mwaka ntago najyaga ntago nari nakamenya ibintu byo gusavinga cyane ariko byibura iyo nagerageza gusavinga nabaga mfite byibura nk'amafaranga ari hafi kuko bakaba miliyoni y'u Rwanda byibura hari ikintu nagezeho mu kibuga Iradukunda kina nka playmaker wa mukinnyi ukina inyuma ya barutayizamu ku kibuga cya Mburabuturu aho yakuriye ngo n'abagenzi be bahoraga muri competition rimwe na rimwe zishingiye ku makipe bakunda gusa ngo mu Rwanda ntigeze agira ikipe afana nyuma yuko arangije kwiga ubu ngo ashobora kwerekeza muri Espagne cyangwa muri Portugal ariko no mu Rwanda ikipe bavugana neza bashobora kuba bakorana kugeza ubu ngubu turi kuvugana akambwira ko hari opportunite zishoboka ko ibi bya corona biramutse bivuyemo nahita ngenda muri Espagne tanye na Benfica ariko ntiyakunda kubera corona ariko kugeza ubu ngubu mu agent wanjye ari kumbwira ko hari izindi opportunite bishoboka ko baramutse bafunguye nabo najya muri Levante mu mibereho ye ntakunda ibintu bituma atarari waba mu rugo mu gihe ari mu Rwanda ntabisindishanywa naho mu byo kurya bye ngo ni ibisanzwe mu buzima busanzwe nkunda gukina PlayStation nkunda kuba nicaye ndi kumwe n'abandi bashuti banjye turi kuganira njyewe nkunda kunywa nk'amaji ya pome cyangwa se nkaba nanywa nk'igikoma mu gitondo ibyo kurya nkunda ifiriti n'inyama mu ntego ze Iradukunda Bartremi wategeza gukina umupira mu buryo bwabigize umwuga kwiyubaka no gufasha umuryango we ariko ngo arimo no kuzigisha umupira abakiri bato atekereza kandi kuzakinira ikipe y'igihugu y'u Rwanda mu gihe cyose izaba imukeneye Jean Claude Kwizera I Kigali.